ni kurukundo kundo bwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari numba wabahe nimukenyere mwitegereze aha bantu ngo bagiye kurwanya imana ye totapini for ya sasino de tanir gloria uite kase cyabantu ngo bagiye gukora manama yo kumwitaho akavugana namwe kuwiteka nihigwaho kandi abazaba muri ayo manama bahavanye ikimwaro kandi bahavanye abubakiye amazina mu murimo wanjye ndanyeganyeje yewe adeperi we ndakunyeganyeje n'uwiteka ndasesebe nevoditayibigire kandi narirahiye abitiranije imihamagaro nabahishize ngo na bene wabo barasezerewe byatiri biriho byapisantamini kuko hari ibyo abantu bakoze barangije barabinyitirira atari nge nje kuvangura ibyanjye n'iby'abantu nikuwiteka avuganye nawe turabasuhuje inshuti bakunzi bacu bakunda ubwenge TV amahoro y'imana nabe kuri mwe mwese kandi turabishimiye kandi turanabakunda mukora subscribe mugakora share mutugaragariza ko muri inshuti z'akadasohoka kandi mu buryo buhoraho imana ibahere umugisha mumaze kumva incamakeya z'ibyo tugiye kuganiraho mbere yuko nsanu zinyoramo reka mbanze shima imana ubundi tuhite tujya gusoma ijambo ry'imana riri mu migani ibice byaho 21 murongo wa 30 ndagushimiye nyakubaha imana usumba byose wari mu ijuru n'isi kuko hari izindi mana zitakoze turagushimiye rero wowe wabanye natwe n'ubundi wongera ubane natwe muri iki kiganiro tujye gukora n'abantu bawe ntabwo byoroshye ariko kandi ibyo kuvomererwa muri iki kiganiro ubivomerere ni mu izina rya Kristo Yesu urakoze wabwa icyubahiro amen nitwa Ndoramaherezo Emmanuel mu ncamakeya twumvishe tujye kuganiraho z'ubuhanuzi butandukanye nizo nje kugira ngo tuvugeho maze ikiganiro cyacu kize gusa n'ikitaba kirekire reka tubanze dusumire ijambo ry'imana igitabo cy'imigani ya Salomo ibice 21 umurongo waho wa 30 haravuze ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka mwumvise muri izi ncamakeya aho reka manze ndirimbe indirimbo ngufi ya Hakizimana na Hakizimana yego muramuzi cyane ni indirimbo zikundwa n'abazizi ubutumwa burimo ntabwo ab'iki gihe babukeneye ariko n'indirimbo abazizi bumva abatazizi ntabwo bazumva reka nanjye nkaririmbeho gatoya nubwo nayiryagagura ariko ntacyo yumvishemo ko ngomba kuyiririmba n'indirimbo arimbye uva ngo yemwe torero aho mujya mwibuka ko muzatungurwa yemwe torero aho mujya mwibuka ko muzatungurwa amagambo wavuga guzongera uyasubiremo kugiye kubona ishyano amagambo wavuga guzongera uyasubiremo kugiye kubona ishyano dorumaze kudamarara ntiwibuka imisozi wirukaga wibagiwe imihigo myinshi cyane wahize n'imana yawe kangasubiremo dore umaze kudamarara ntiwibuka imisozi wirukaga wibagiwe imihigo myinshi cyane wahize n'imana yawe
ati nungize irya none ukanyongerera indimi siyo kubaho mwisi nzagushima ati nungize irya none ukanyongerera indimi siyo kubaho mwisi nzagukorera yemwe torero aho mujya mwibuka ko muzatungurwa yemwe torero aho mujya mwibuka ko tuzatungurwa Murakoze cyane tumusabire umugisha uyu Hakizimana. Yego, ntabwo indirimbo nyigarukaho ni indirimbo zakunzwe cyane karahanyuze kandi za gospel tunemera ngewe ndazikunda cyane. Ufite umwanya ndazumva ndana mukundo umugabo turamusuhuje. Tuzamubazanira tugira nimero ze nitubona akanya. Rero mumaze kumva incamake ya z'ubutumwa turabubashyiriraho bwose uko bwakabaye ahubwo nje kugira ikintu mvuga mumbabarire kandi biseguraho abatabyemera ari abatabyemera hari n'abatabyumva n'ababipinga ariko pe buri wese ntabwo ahejwe kuri Kunda Ubwenge TV n'imyumvire yiwe n'urwego yumvamo ibintu mwese tubahaye ikaze ngo mujye muza tuganire ahari buhoro buhoro hari igihe kizagera hakagira ibyo twumva kimwe kandi ibyo tutumva kimwe ntabwo ari icyaha nanjye ntabwo nemera umuntu wanziza ibyo ntumva kimwe nawe ikibi no gutukana no kwangira abandi uko bari cyangwa uko baremwe cyangwa uko bareshya cyo nicyo kintu ntazihanganira gusa ariko ibindi byose hizegeserenze yavuze ngo nta muntu batavuga yego reka rero turebe araho uyu muhanuzi yatangiye ahanura ubwo se wavugaga nubwo ari wubanyuze bwanyuzemo aravuga ngo aho abantu bagiye aho abantu bageze barwanya Imana ngo irabasetse Uwiteka ntiyigwaho ngo abantu bagiye kwiga ku Mana ibi bintu rero abantu bari kugenda gukora ibi bintu abantu bagiye bakora bakajya ngo bari gukora inama zigira ibyo zihindura n'ibyo zica mu nsengero yewe n'ibyo zikuraho burundu bikibagirana bikazimangatana ibi bintu rero ngo abantu bagiye kwigaho burya ngo ntabwo bazi ko ari Imana bigagaho ngo ntabwo yigwaho rero ngo ntabwo Imana yigwaho abemera Imana barabizi ngiri kuri iyi ngingo mwihangane turaganira kandi turafashwa izi ngingo muziteho ari abasimbutse bakajya kumva ibyo bashaka kumva ariko niba ingibo byiteho buriya biba byantwaye umwanya kubitegura kandi buri ngingo yose ifite n'ikiza kuba isobanura ntabwo Imana yigwaho buri ngingo ndavugaho nyitangaho n'urugero ari umuntu begeze bagaragaza ngo yari umuntu ukomeye cyane muri babandi badakinishwa noneho ngo yari yarize karate ngo atwara n'imidari ndetse n'imikandara n'ibihembo byinshi cyane igihe kiza kugera aravuga ngo uwo ntari narwana nawe ni Imana iyo Mana mujya muvuga ngo irakomeye iyo Mana muvuga ngo irakomeye ku rwego rungana iki ko nta muntu mwisi w'igihangange ntari nahangana nawe kandi ngo mutsinde ngo bajya muri stade ngo abantu harimo ibyiciro bitatu mubaye bari kureba iyo match ngo bagombaga kurwana neza n'Imana isatanu zuzuye we yari ari mu bintu byo kwishyushya hari ibintu mu miririmbire tugita wa mapu sinzi niba no mu kibuga ariko babyita ariko genda afite indi terminology barivugamo ariko mu buryo bw'imiririmbire tugita wa mapu yego kugenda uzamura imyuka kugira ngo umve kuza gushobora ziriya vocal range dukoresha turirimba bamwe baravugaga bati yihe kwa kunegera arimo yego aha yes yishyushya imigeri hejuru n'indi myitozo abandi ati ngo yihe aha abo ni abemeranyanywaga nawe ko agomba kuyinesha rwose Imana akayikubita nayo umudara akawuhabwa harimo ibindi ikindi cyiciro
cyabavuga ngo uwiteka imana ntajya atsindwa ntajya neshwa nta muntu n'umwe muhangara dutegereje kureba ukunda kugaragura wa mugabo no gukomeye ariko babivugiraga hehe mu makote babivugiraga ngahe mu kwaha babivugiraga hehe mu mfufufufu ntawafashe cyo ni cyiciro cya kabiri cyabari bakomeye ku mana yabo badashidikanyaho harimo icyiciro cya gatatu nesha cyiciro cya gatatu na ni cy'abantu batagira aho bahagarara ari nabo bateza ibibazo no mu matorero no mu gihugu abantu batagira aho bahagarara ibintu byose akemera ibintu byose akikiriza ibintu byose agaseka ibintu byose donge ntabwo wamubona yavuze ngo hoya cyangwa yego ati mana yo mu ijuru wirwanirire nta wamenye iki kintu dore kirakomeye cyanesheje runaka kinesha runaka nawe nta wamenya wirwanirire urebe ko wava aha hantu ayo masengesho nayo umuntu ushidikanya ku mana yizeye bari bahari rero bashidikanya ku mana n'imbaraga zayo batari bazibone ntabwo bari baziringiye neza ntabwo bari bashyigikiye nta n'uwo batari bashyigikiye bari hagati na hagati noneho rero igihe kiragera isatanu zigeze zibura umunota umwe imana yakoresheje umubu barya babita mosquito Imana yakoresheje umubu umubu uraza winjira mu zuru umubu winjiye mu zuru wa mu cya gihangange kije guhangana n'Imana ngo cyambare indi midari kiritsamura kuko yari arimo agira atya noneho abandi ati yihe noneho ngo tse satanu mu kadomo aba yikubise hasi isatanu zitabura zitarenga uwiteka baramutsinze ikimwisha ndibakibonye ikimukubise hasi ndibakiruzi uwiteka nta muntu umwigaho n'iyi ngingo ndiho turaganira kandi ntabwo ngenda uwiteka ntawe umwigaho ibi mbabyinjemo kugira ngo mbisobanurire abatabyumva neza kandi n'uburenganzira bwabo ariko uwiteka ntabwo bamwigaho iki gihangange rero cyaragiye kigeze mu bitaro bashaka indwara barayibura ariko arapfa nyine arapfa ajya ibyo twita kujya muri koma buryo wapfuye by'agateganyo barabyanzura ariko imana ituma umusaza imukuye kure cyane mu gihe bakibaza uburyo kibamenyesha imiryango ko igikomerezwa cyitabye imana ntawe uzi niba ariyo cyari cyitabye cyangwa se cyapfuye mu mvugo yumvikana noneho haba haje umusaza umusaza aravuga ngo ndagira ngo munyereke umuntu uyu n'uyu ufite imyenda y'impuzangano iyi n'iyi imeze gutya na gutya noneho baramumwereka musaza uramushakira iki tuwiteka amuntumyeho ni mumunyereke gusa ntari baramumwereka ati yapfuye nta kindi kintu umukora ati nje kumusengera baramuseka cyane turamusengera gute yapfuye apfa y'inari baza kumureka aravuga ngo mana yantumye ikantumiza isayizi n'izi umbwira ko aribwo uri guhangana nawe umutsinze ngeze hahandi yaguye ngeze hahandi byabananiye kumusubizamo umwuka none ndakwinginze ngo mugarure mu mubiri muganure mu buzima ahumeke maze yumve icyo umutumyeho naninangira asubireyo naganduka akabyumva agaruke abe muzima azubahiriza ibyo yemeye maze aramusenya amaze gusenya iryo sengesho babona wa mu cya gikomezwa kiradanda kirabadadutse abaganga bose barikanga n'abadogiteri noneho aramubwira ngo uwiteka imana yambwiye yuko wagize icyifuzo cyo guhangana nawe niko byagenze uwiteka imana yantumye ambwira yuko hari umuntu warwanye atwara imidari n'ibikombe n'imikandara ngo asigaje kurwana nanjye none twarwanye yateranyije abantu muri stade yose tugomba kurwana saa tanu njyewe ndaza nyura mu mubu saa tanu zuzuye nari mutsinze ntabwo indwara yegeze imenyekana ariko yaritsamuye kuko ari njyewe wabikoze nkamutsinda mwereka ikimenyetso cy'uko ntarwanywa ntajya nanatsindwa niyemera ko ntarwanywa niyemera ko ndatsindwa ndongera musubize mu buzima ngo niko byagenze ati niko byagenze rwose
uremera ko umwami Imana ushobora byose uri mwijuru n'isadatsindwa atarwanywa ati ndabyemera nibindi birebire amaze kubyemera ramusengera amaze kumusengera ha wundi mute bamuhaye aba hacyo yagiye atanga ubwo buhamye mu bitabo bitandukanye byenda neza mfite uyu mwanya nzagisoma nuko mba nkubita nihuta nari ndi ku ingingo ya mbere y'uyu muhanuzi mu buhanuzi bwavuga ngo abantu baricaye biga ku mana ariko yo yaravuze ngo ntago yigwaho nkuko mwabyumvise mu ncamakeya zacu noneho ingingo ya kabiri n'ubuhanuzi burebure muraza kubwumva akabe navuga ngo abubakiye amazina yabo mu murimo irayanyeganyeje abantu bubakiye amazina yabo mu murimo w'Imana Imana irayanyeganyeje gero nyinshi cyane nza kuyatangaho aya mazina yo kuko naza gushiduka nkoze ahantu hadakorwa ahubwo abubakiye amazina yabo mu murimo Imana irayanyeganyeje aho uri aho usengera naho wirirwa mu byo bituma imirimo y'Imana uzi byishimira uti byonze urahita ubyumva cyane indi ngingo ni ya gatatu buriya ADPR we ndakunyeganyeje muraza kumva imaze iminsi bisirikirwa cyabivugwaho rwabuze gica mu nsengero no mu madini mu gusengwa no mu guhagarikwa ariko mu byukuri buriya abakomerewe kurusha abandi ni ADPR kuko burya ADPR ni umubyeyi w'amadini menshi ahari ntihuntera amabuye nawe ni kubizi kuko ntabwo warusha Dr. Apotre Gitwaza kuba yarabivuze avuga ati ADPR ni umubyeyi w'amadini menshi hari byo ntahangara kuri yo ntabwo rero nza kumurusha ubugenzuzi kuri byo niyo mpamvu mbabwira ngo ubundi ibi bintu byaje bije kunyeganyeza no kujegeza cyane ADPR ariko muragenda mu byumva mu buhanuzi kubabwemera ariko n'abatabwemera iki ni igihe kigeze ngo kuri iyi ngingo ivuga ko abitiranije imihamagaro barasezerewe ni narakababwiye hari umupasiteri ngewe nzida muri ADPR afite umuntu wa afite mu bantu baba hejuru ngaho njya numva banavuga buriya bafite ibintu bahuriyemo hanze bagirirana neza nawe aramwitura rero kumuhereza ahantu hamwe paruwase runaka niba ari paruwase niba ari icyamaze kuyimuha nyine yari akantu kabayeho gatoya kwa kuna abantu bajya impaka ariko akagira abatanga ibitekerezo bavuga bati iyi komiti niyitwaye ibitekerezo yikubita mu gatuza ashaka gusenya komite y'urwego runaka kugira ngo ashyireho iyindi ahita yikubita mu gatuza aravuga ngo njyewe runaka yivuga mu mazina ye ngo njye hejuru muri ADPR baranze bagiye kukumenya neza umunsi utazabwicaye kuri iyo ntebe kuko ntiwicajweho n'amashuri ntiwicajweho n'umuhamagaro ahubwo wicajweho n'uko muri ADPR hejuru bakuzi kandi igihe kirageze ngo Imana iyinyeganyeze igihe kirageze ngo abiyimitse n'abimitswe basezererwe hari abazasezererwa baranimitswe hari n'abazasezererwa bariyimitse igihe kirageze ngo abimitswe n'abiyimitse basezererwe nasezererwamo na shobuja wagushyize aho ngaho zongera kwikubita mu gatuza ukoresheje iki nibagendera ku mashuri ntabifite kandi nawe urabizi amafaranga nibayagendera uzajya ubatanga amaterankunga nk'uko n'abandi bayaguha ukabaha ijambo nyamara batarusha abandi ubukirisitu abiyimitse n'abimitswe igihe cyageze ngo basezererwe uraza kubyumvamo nibyo rero mbabwira ngo twirate ko Kristo yatumenye cyangwa se twamumenye kuruta kwirata ko muri ADPR hejuru batuzi kuko naho Imana irahanyeganyeje kandi hazanyeganyegana nabo hashyize ku ibere muri ADPR hejuru hazanyeganyegana nabo hashyize ku ibere wibuke nabibabwiye cyane iyo nitwararika abayede b'iwanjye mba mfite ubwoba bwinshi ndagugira se none se n'abantu bagiye batubwira ngo tuzicwa n'amabuye cyangwa abandi ngo tuzapfa turi imbwa ariko burya ahantu umuntu aba ageze amaze kubona ibimenyetso bigaragara nk'uko wapfa ufite ubukene nk'uko nta muntu utabugera ko ntiwapfura imbwa izo byose bivuze ngo bintera kwitonda kubita mu gatuza gake hari naho uyu muntu mu buhanuzi Imana yavuze ngo
abantu bagiye babashyiraho bafonda matorero n'amadini bamwe na bamwe nta mashuri bari bafite ntibari banze no gusoma ariko nta mwiryane wabagamo nkurimo none inzego ziyubashye kandi ziyubatse hari abantu basomye kapisa kapisa mu nsengerimo za ministeri abadiyakoni b'umuhamagaro babakuyeho barayishyira nkariya n'abahari n'udukingirizo nimbivuga se aricyo ndabamuze nabi n'abahari n'udukingirizo kandi umudiyakoni burya niwe wanditse muri bibiliya buriya n'abapasiteri ntabwo bakomeye cyane nk'abadiyakoni ngira ngo umuntu ushaka kubimenya ariko ubu abadiyakoni reka dawe sohora fukuza ni minisiteri harimo abaminisitiri ariko se ibintu ngo barize nta kibazo twese twarize ariko nanone mu bintu by'imana hari aho utazana gusoma hari ahakora ibipfu by'ibibwirizwa muri ibi bintu by'imana hari ahantu hakora ibipfu by'ibibwirizwa noneho ntabwo mbakira ariko ntacyo aha reka turebe hano icyo nababwiraga ngo nta gitangaza kirimo bya 2007 imana yabwiraga Eliya ngo ntabwo byari byapfukamira bayari biri mu bakristo wagaraguje agati ubabwira ngo kuri ADEPR hejuru barakuzi ejo uzagira ipfunwe ryo kuyoborwa nawe yicaye mu mwanya nk'uwo wari wicayemo kubera ukuntu wamugenje ukuntu wamugize ukamurindagiza njyewe nzaba pasiteri ndabazi abapasiteri nzi bashyizeho porotokolo ku buryo kumugeraho ubugeze ubunyuze ku bantu nk'icumi cyubahiro byanyu murayimarana iminsi ingahe ariko tujye tugerageza tunabwizanya ukuri tunaganire hariya ngo uvuze ukuri ngo wabakoze amabara oya ntayo ntabwo namenshuninga amazina y'abantu hano ariko ushatse kubigira intambara naguha ibimenyetso birenze kimwe mugane wa ndirimbo yashyizeho inzego kugira ngo umugereho ntabwo ugomba kumutura ikibazo diregiti nubwo nawe ari umushumba ntazi ijambo umwungeri icyo risobanura ntabwo ijambo umwungeri arizi nubwo nawe ari umushumba ari umwungeri umwungeri ntabwo azi icyo risobanura wari uzi yuko iyo uyoboye abantu hari umuntu uza akakubwira ikibazo wamutega amatwi agahita yumva anezerewe nyamara utanagikemuye kumutega amatwi gusa no kumwumva n'ukuntu umwakiriye agahita yumva ikibazo kirakemutse neza cyane nose kwa muganga dukizwa n'icyo tugiye kwizera umuganga ukwakiriye yakubwiye nabi uturemba yakwakiriye neza akakubwira neza bihita bitungana ugakira nta kinini aguhaye none rero wishyireho amabonsa y'abaminisitiri n'abandi bantu kukugeraho ni ukunyura ku bantu nk'icumi ndakurahiye da nawe urasezererwa mu bandi kuko iyo uza no kubikora gutyo warimitswe wimitswe n'uwo mwahuriye hirya iyo ngiyo muri bizinesi umugirira neza arakwitura ntabwo ari bibi ikibazo noneho twongere turebe hano hari ku yindi ngingo iravuga ngo hari iby'abantu bamaze ari iby'abantu bakoze barabinyitirira nje kugaragaza iby'abantu bakoze n'ibyo nakoze iyo ni imana yavugiraga muri umuhanuzi mugiye kubyumva mu buryo burambuye ne kubatinza abantu babeshyeye imana ibyo yavuze atari yo yabivuze bayibeshyera ibyo yakoze atari yo yabikoze ije rero kugaragaza iby'abantu n'iby'imana murakoze ntabwo nza kubitindaho cyane ariko nongere mbabwire nti buri muntu wese mu rwego rw'abandi baba umugisha reka mukurikirane iyi mesaje munibuka wa murongo w'ijambo ry'imana twasomye mu gitabo cy'imigani ibice makumyabiri nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya uwiteka imana ibahe umugisha mukomeze muryoherwe kandi ubutumwa bubanezeze mugire icyo mukuramo musenge nyarugenge musenge yewe ufite amatwi niwumve uko umwuka avuganye nawe musenge asandoka yiziri kirera adakote sasini kirimini wizi vide cyangwa ndavugana namwe ngo dore ikibaye mucyongere kandi imitima yanjye ikomere arabaranije imirimo batashye ndavugana namwe ngo imitima yanyu niko
menshi murayazi kugira ngo totandere bede sansora la dini mini grivi vote sensible musengere imitima yanyu gukomera kandi benshi ni mu nkingi zawe nyamugendere nkuye zirangije imirimo datopera la dini mini grivi tando sansible mini tando de telegrafi abafite imihamagaro nimuyisengere harimo ije kugeragezwa bahanuzi muri ku rutonde rwa mbere datopere voriatandi sando de grai ngo dore abanyabwoba bagiye guhumbura uyu mudugudu ariko abanyembaraga mbanye nawe kandi bonyereye n'izindi lalane nezo zirire ratando zenegire rapife vara ndotire iminsi ije ngiye kugora impinja mugakiza muzisengere kugira ngo zikomere gusengera impinja zikomere gusengera impinja zikomere kandi ni iminsi yo gukomeza abagenzi uwiteka kugara namwe ngo buri wese yongere ibihe byo gusabana n'umuremyi we amubitse amabanga amutambutse umusozi uterera kandi umusozi uterera uri imbere ya buri wese ikumvira ijwi atangora ramini irizo de tango uri kumvira ijwi imbere ye hari umusozi uterera uwiteka akavugana namwe ngo buri wese nasenge yambare imbaraga zo kuwuterera kuko benshi bagiye kuhasiga iby'agakiza ariko abikomeza kuwiteka barahavana imbaraga zo kuwuterera barawuminukana ishimwe barawuminukana indirimbo zo gushima tandorara inegraide totafifo baya akisaste donontai aitewiri piripiri kutisanse kandi dore hari ikipi hagurutse ngo kuzimya umwuka uwiteka yagusetse uzaba muri iyo nteko uwiteka nawe azamuhagurukira dore biyambaje imbaraga z'abantu tatabini voriatata sasa niminigrivo divoniya sansive nimukenyere mwitegereze aho abantu ngo bagiye kurwanya imana tatabini voriya sansive detandiri voriya uwiteka asetse abantu ngo bagiye gukora amanama yo kumwitaho akavugana namwe ngo uwiteka ntihigwaho kandi abazaba muri ayo manama bahavanye ikimwaro kandi bahavanye gusuzugurwa kandi bahavanye guhagurukirwa n'imbaraga zikomeye zitabesha tango benezo zirera datota fenegriye iminsi mwabaye mu rungano wangabo ni myinshi uwiteka agiye kwigaragaza kugira ngo agaragaze abe kandi mubabone kandi dore abiyoberanyije babaye benshi aje gushyira ku mugaragaro kugira ngo mubone umugenzi w'i Siyoni n'utajyayo dambere larami ni vodi tango sasara la biri grere tatando tisibiri grire dore abubakira amazina mu murimo wanjye ndanyeganyeje yewe adeperi we ndakunyeganyeje n'uwiteka ndasesebe nevoditayirigire kandi narirahiye harimo umugeni wanjye zazabere vodetrayinegrire njye kumusiga amavuta ngo akayangane kandi njye kumwatsa kugira ngo abamwitiranijeho kandi dotana miliya ngiye kwera nkore ibikomeye ngiye kwera ngo
bibivoria ari igihe cyo kuvangura kuko ibyivanze namwe na umuntu wabivangura ni njye Uwiteka wiyiziye kandi nje mu buryo dapinizando dapinivere de tansansive alarashando teperebira batatansansive abakomeye batarakwicara mu mabiro yabo azemene biribrene ngo babikemure nubwo Uwiteka uje kubikemurira ibyivanze mu itorero ibyivanze mu murimo abitiranije imihamagaro n'abahishize ngo na bene wabo barasezerewe dati n'imirimo dati santa n'imirire ala la meditation se veregere de profania sensible kandi nabiyambaje abantu bakomeye Uwiteka avuganye namwe ngo hari amazina yagiye ashyirwaho n'abantu Uwiteka aje guhanagura aje guhanagura aje guhanagura sebede baratando tipiribirigiribe sensible kandi depesansole veregere de tansaye uzabibona wese azavuga ngo ibi bikozwe n'imana si umuntu kuko hari ibyo abantu bakoze barangije barabinyitirira atari njye njye kuvangura ibyanjye n'iby'abantu ni ku Uwiteka avuganye nawe